harya buruse ahangaha nanga mani bro ni hano kabisa. Okay, niba ari hano kutwagirayo ntari twagirayo ntari mani bro ajya kuri uwo mugore. Wowe witeguye mani? Mani genda mukunda urabizi mani bro. Ntari kabisa. Musa wibuke ko ari kwa fande. Kuba ari kwa fande nabirenze mani bro. Okay, wowe witeguye? Nta kindi kintu ushaka kurenzaho buriya iyo wakunze umuntu bamukunze. Nize guputara neza abantu kagira ubwoba. Gute se? Genda bizi kari kwa fande mani bro. Ariko ndamutamo kabisa. Ya. Tugende mani bro. Aho narebe kabisa. Mani jya wamagariye kuko wabaye ndetse mani. Mani nakubwo ndi buze kuguhamagara mu kanya mani. Mani birihutirwa. Mbwira se mani. Mani wabaye ndetse mani. Birihutirwa. Okay, mbwira narebe nutu. Ariko ntutinde mani. Hana hano ndi na kuvugira kuri phone nago biri kungora mani. Hano barimora bite sha ni ishati ya so agasaza ariko abakozi b'iyi minsi mwigize ngo tubaga kanya wicaye mu ntebe za sobuja waryoshye wadamara abantu bose ubonye se uzajya ubita sha. Okay, mumbarire bashyitsi beza ni karibu ni mwicaye. Kare koze se bigiraga make jye mumenya ahantu muri cyiciro cyayo. Okay, nake reka tubaca cyo kubakira. Isirikanaga ku mugabane w'Abasamariya abakozi b'iyi minsi basigaye badukora mu bwonko se. Yalla. Sheri wanjye se? Reka byiza. Sheri yoya. Umeze bon. Minsi myinshi kabisa. Cyane nese sheri. Yes. Ninda mukingure hano kutwa ntakintu. Hanga nasanze ngayo umukozi ureshya nka noza wagira ngo n'umusamariya. Cyambajije amazina nazi baramukura hehe. Abazi ibintu byinshi. Hano wasanze umukozi? Yego. Oh my god. Baby kumbe nuhindutse bigenze biti? Cyenda mukozi tugira hano. What? Nta mukozi nta musekirite nta niki hano mpama nyine na papa twenyine. Umukozi wa mukwiye. None ni so niwe wanyitse akadogo? Petit. Shira mutose. Ntabwo ngiye numvaga ukuntu umuntu yambwira ngo kadogo. No, urave urabutatanye na papa. Ntabyenze kabisa. Shira ngo nkavuganya amagambo atari meza. Gusa se ahubwo yambwiye ngo agiye kunyakira ari hehe? Agiye kwakira? Nta nubwo mujya mwakira abashyitsi. Agiye kwakira? Yes. Wani papa agiye kwakira? Easy. Ntabwo ari umukozi. Shire. Papa kuri iyi si yose nta wundi muntu ujya umumenyera. Nanjye ari njye mwana afite kuri iyi si. Ninjye umuntu agerageza gukunda nibura mu marangamutima ye. Yambuje kuzana undi muhungu ari we wese. Yamwe kazanshakira umuhungu ufatika. None nabirenzeho ndakuzana. Umva n'amabara kuri yanga mu ngo sheri wa Sandra. Ushatse kumira ko uno musore w'umukundana? Nimvise muvuga ngo sheri. Ni papa nyine turakundana. Singavuye musubiremo. Niko sha. Wewe mukwe wanjye. Okay, ngasuhuza. Suhuza ntugire ikibazo. Yewe ya.
kwe kudasuhuzanya na sebukwe. papa niwe ari kumva ko ukuze udukana. Sandra, nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo sinavuye mu mvugiremo. Ari njye nari ndaho byawe. Mama wambyaye. Nakubuje ko nashaka umusore wari wese. None muraneze imbwa zizakonokira iwanjye. Papa nyine. Niko shaka. Iwanyu ni he? Umusanda turaza gusubira mani kambe nkurete. Sawa. Kurwesero. Ni kurwesera koko. Gusa wishingikirize kugira ngo turete umukobwa wanjye. Namukunze. Urumva icyo cyo wishingikirije? Uri muri batari ya kangahe? Uri muri ya batari. Fandi, njye ntabwo ndi umusirikare. None urashaka gushaka mu basirikare? Fandi, umukobwa wawe naramukunze. Ngo? Papa waretse. Ushaka kwica umuntu? Ashaka kumwitangira? Wambara ugasohoka hano. Nawe ngwino. Ni karibu. Mana yewe. Ufite abashiri babiri? Sandra. Kusha bite? Hano mfite amazi yo kunywa. Hano ni club ne? Nikosha. Ramukwana. Chase vuba. Hano ko bigende kuvuga? Papa waretse. Niko. Igeze ku rwego rwo kunsuzuguza byiza. Papa. Mukamvugiremo. Ariko njye narinje gusaba amazi yo kunywa. Ndaje nyagobe. Ntugire ikibazo. Niko. Umaze gutereta umukobwa wanjye. Ngaho ni muterete nanjye numve. Numve ko ufite abakwe bashoboye. Hari umuntu nzi hano ra? Mujye vuba se. Nta muntu nzi hano. Sandra. Abose niko mubona. Amukundana ninde? Anyamuriye. Ntabwo mbizi. Ntabwo si icyo uzi ni iki? Ibyo nakubujije ko ari biri gukora. Ubwo icyo uzi ni iki? None se papa. Niko mabusore. Ndashaka ko azongera gutekereza inzira yabazanye hano. Suzuguro kabi. Niko wambwa. Nuza kusuzugurira iwanjye. Ya Fandi. Nazanywe n'uyu mukobwa wawe. Ahubwo se akuntu wareka imbwa ikajyana na ngenzi yayo.
Shitanye kuko ndi mbwa nanjye. sheri ntabwo ari njye wabivuze Ngwe. mera kuko wabivuze nyuma yo kubona wongera no kuma imbere Nyamaze gufata indi nkuru. Pumba nyuma yo kunuka murashaka no kumbeshya Papa. Pumba Papa, please.